tuje tugera mu gihe cyo kwibuka tuvuge ati namateka yabaye ibyo bintu birangire kuko guhora wibutse umuntu ko yakugiriye nabi yakugiriye nabi ubigahora ku itarikiza ngiye nk'umuntu uri hano kuva genocide yaba kugeza uyu munsi iyo twageze mu kwahize kwa kane buri gihe usanga abantu bafite kubabara muri bo kandi kubivanaho ntacyo byaba bitwaye imyaka 27 irashize turi kubyibuka nta kindi kintu byunguye yewe ngira ngo ribu buri mu nshingano zayo habamo no ku no gukumira yarakumiriye yarakomakomye yaramuganirije ngira ngo wabonye ko gutaha yasohotse yaniyemeye ngo sinzi byavugaga ngo igihugu kiritsamuye ariko nubwo cyakwitsamura Rashid nago cyakwitsamura kabiri amategeko gupfobya genocide ni icyaha gihanirwa n'amategeko kandi hari na mu magambo ye avamo yaniyemereye ko mu byo bamweretse ngo yabonye ko hari ibintu ngo bishobora kugongana n'amategeko yari yabivuze ariko ni yari intumva umuntu wari intumva rero ndumva amategeko rwose itegeko rirahari rihana ipfobya no guhakana genocide ku mugaragaro ndumva rikwiye gukurikizwa ariko sha uzaho ruvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha Murakoze cyane dusuhuje buri muntu wese ubana na Intsinzi TV mu biganiro byacu byubakiye ku mateka n'umuco w'u Rwanda. Turi kumwe n'umuvandimwe Roger Marke Rutinikana Murego. Muraho neza Roger. Muraho neza Fulgence. Hari haciye iminsi mu vandi. Haciye iminsi byo yari imitaga ariko nyine umuntu anyuzamo agasimbuka ngo twongere tuganire. Tukaramukanye. Namahoro se muri The Future TV. The Future TV turaho turacyatwaje mu ntumbero z'ejo hazaza rwose tubyitwayemo neza ryazi nari kureho naryo rimeze nk'insinzi ni ry'icyerekezo nta nsinzi nta defuta byose burya insinzi n'ejo hazaza heza n'ejo hazaza heza rwose gutsinda n'ejo hazaza heza niho tuganisha niwo mujyo tugiye kuganira gatoya ku kintu nabonye mu itangazamakuru ariko reka mbanze nsasire mvuge ntese nk'umuntu uba mu itangazamakuru ufite ubunararibonye ndetse mu itangazamakuru by'umwuga bimeze bite hari gutrendinga iki nko kuri YouTube na Twitter ngira ngo ibi trendinga cyane ni imikoreshereze cyane idahwitse y'abantu babiba urwango babiba ingengabitekerezo ya genocide abantu babiba ibihuha bimakaza ibihuha bigamije cyane guteranya cyangwa se gushyamiranya leta n'abaturage ibyo nibyo bintu cyane biri gutrendinga biri gutambuka ku mbuga nkoranyambaga cyane abantu babyintu birabagaragaza ko ari ibintu bidakwiye kuko bishobora kutuganisha ahantu habi twavuye kandi nta munyarwanda uzaho twavuye habi wifuza ko twahasubira bitewe n'abo bantu babi hari ikibazo nabajije abantu nka batatu mperuka kuganira nabo kandi nabo ari abanyamakuru b'umwuga nti itangazamakuru rireba ahari ikibazo gusa umuntu aratsikiye zana kamera umuntu aguze imodoka ni ibisanzwe urumva umuntu amenye ikirahure cy'imodoka y'umuntu batizana kamera imodoka z'umujyi wa Kigali bazimereye nabi hari ugira uzamura etage bati ni ibisanzwe umwana arangije kaminuza yakoze graduation yambaye igikanzu ari gukora agafeta nko agafantashi kura kamushikake bati ni ibisanzwe yavuga atari ko hari umwarimu wanjye by'amanota bati muzana abana muri kaminuza ntibakiga itangazamakuru reba ibyapfuye kuruta ibyabaye byiza biya byoriyanse hehe biyo bintu byitwa mu kimwe itangazamakuru ahanini usanga cyane cyane mu bize itangazamakuru ry'inaha
hari principe bakunze kugenderaho ngo inkuru ngo simbwari y'umuntu inkuru ngo no umuntu wariyimbwa usanga ari cyo kintu usanga cyaragiye mu mitwe y'abanyamakuru cyane ugasanga birangiye biyumvira ikintu kibaraje ishinga ari ukureba imbwa umuntu wariyimbwa cyane kuruta kwibuka ko bashobora no kwigisha hari ibyo bigishamo umuntu wari we n'imbwa imbwa yari y'umuntu cyangwa se umuntu wari y'imbwa sinzi ngo impact y'uwo muntu wari y'imbwa ku baturage kuko apretu umunyamakuru ni umuvugizi w'abatifite ijwi cyangwa se bativugira umunyamakuru ni umuntu ufite mu nshingano kwigisha ni umuntu ufite mu nshingano gususurutsa ni umuntu ufite mu nshingano kwimforma gutanga amakuru sinumva rero ukuntu ibyo bintu bitatu umuntu aba yahitamo ikintu cy'uwo muntu wari yimbwa gusa ariko kibagirwa ko hari n'ikindi kuba rero hari umuntu uhitamo kimwe akareka ikindi usanga twagakwiye kureba ibifitiye akamaro bo dusavinga nk'abaturage kuko nibo dukorera reka ngere ku nkuru nabonye y'umugabo ukuze rwose witwa Rashid genakuyemo ingingo imwe kuko ikinyamakuru cyacu kimara umwanya munini ku mateka amateka yacu yagiye atokorwa mu gihe kirekire cyane aravuga ati navanyemo ingingo nk'ebyiri ati hagiho ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu ikuraho safarije ikigo cy'igihugu gikeneye gutera inkunga abarokotse jenoside batishoboye ikuraho ntiyakuyeho cyo tubanze tukivivure ntiyakuyeho abanyarwanda babibenye ko kitavuye ntavuyeho ntabwo byavuyeho ibikorwa byari muri nuko haba amavugurura ariko ntago ibikorwa byari bigenwe cyangwa byakorerwaga muri mushyigega cya leta gikeneye gutera inkunga abarokotse jenoside batishoboye ntago byavuyeho bizakomeza bikorwe kandi binakorwe neza ahubwo cyane kuko kubera nyuma y'aya mavugurura bizakomeza nibindi hanyuma arongera ati atariko niba cyaravuyeho cyaravanyeho nibavaneho no kwibuka ati n'ubu tumaze imyaka 27 tubyibuka ntacyo byatumariye reka nshingiraho ngaho tuje tugera mu gihe cyo kwibuka tuvuge ati n'amateka yabaye ibyo bintu birangire kuko reka nibutse abantu uyu mugabo witwa Rashid uyu mugabo witwa Rashid nk'uko mu biganiro twagiye dukora cyane cyane ko no kuri The Future TV mwaramwumvise ni umugabo watangiranye n'abandi ishyaka rya PDI muri 1991 ariko uko iminsi yagendaga igenda yaje kugira atya hari gutegurwa guverinoma y'inzibacyuho yagombaga kubaho nyuma y'amasezerano yarusha PDI yatoye hari yahawe umwanya umwe muri guverinoma mu nteko ariko Rashid na bagenzi be baje gutoranywa baje kuba intoranywa zo gukora PDI power zo gukora PDI power igomba gusenya iyo PDI ubwo ngira ngo murumva power icyari cyo bavandimwe mudukurikiye Rashid ni umwe mu bantu batoranyijwe batoranywa narenzaho Tarisisi muramuzi yari perefe w'umujyi mu gihe cya jenoside yakorerwaga abatutsi arabatoranya bajyana ahantu bakoreye inama mu biro bya perefegitura icyo gihe bubaka ikintu cy'igipedeyi pawa cyo kurwanya cyo guhangana na pedeyi yari iriho icyo gihe bajya no kurega ubuyobozi bwa pedeyi bwari bwemewe bwari busanzwe bajya kuyirega mu rukiko bahagarariwe n'umwavoka wari umuvugizi wa CDR ngira ngo murumva uwo muntu wari we nyuma yaho bajya kurega bakazajya bajya kuvuga ibyo bigwi n'ibirindiro bya PDI power kuri Eteremu umuntu nk'uwo nguwo ntago bitangaje kuba yavuga ibintu nk'ibi ngibi umupower kuba iranguce mu ijambo icyo kintu cyitwa icya power
mu biganiro twagiye tubona ndetse n'ubushakashatsi giha pourcentage nini ko cyazanywe n'umugabo witwa Karamira Frodoari nawe ari muri MDR aza gukora power Iyo politiki yari Hutu Power yashyizweho ku mugaragaro nyuma y'iminsi ibiri y'urupfu rwa Perezida Melchior Ndadaye. Hari tariki 23 z'ukwezi kwa 1993 ubwo abarwanashyaka bavuye mu mashyaka atandukanye ndetse n'abarundi bari mu Rwanda baba impunzi ndetse n'ababaga mu Rwanda mu buryo busanzwe bahuriraga kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Mu myigaragambyo yahawe intego yo kwamagana urupfu rwa Perezida Ndadaye. Muri uko guhura nibwo Karamira Frodoari wari Vice Perezida w'ishyaka rya MDR yatangarijemo ikitwa Power. Amwe mu magambo yavuzwe n'uyu mugabo witwa Karamira Frodoari icyo gihe yaragize ati twavuze neza ibyo mugomba kwirinda muzirinde kurwanya undi muhutu twaratewe natwe ntago tugomba kwitera dukumira umwanzi ushaka kutwambura ubutegetsi Hutu Power MDL Power MDL Power Interahamwe Power GDR Power Abahutu bose Power iki ni gice cy'imbwirwaruhame ya Karamira Frodoari yagaragazaga ikintu gikomeye yahinduye mu bitekerezo by'abanyarwanda rituma mu Rwanda rugana mu icuraburindi rya genocide yakorewe abatutsi uyu mu Rwanda ashaka abo hino yitwa Karamira Frodoari wa wundi waduhaye inzu y'ishyaka bari ukivuga kuri Rashid nari nkivuga kuri Rashid ngira ngo murabyumva nkuko urakoze kunyunganira Fulgence ngira ngo abantu barumva icyo kintu cya power uyu muntu yari arimo witwa Rashid aho cyari gishingiye ishingiro ryacyo n'ireme ryacyo nicyo kintu cyahutu power yo kwimakaza ubutera hamwe nta kindi cyari bigamije cyari kintu cyo kwimakaza ubwo butera hamwe uwo muntu rero kuba yaba abangamiwe cyangwa se yaba kuba yaba muri iki gihe murabizi ko yafunzwe imyaka ingahe imyaka igeze ku 8 azira kuhungabanya umudendezo w'abanyakuwa perezida wa Repubulika n'ibindi murabizi ibyo yafungiye amaze imyaka 8 ariko kuva yavamo ni kakabaye icwende bakunze ba Intsinzi TV ushaka kuvuga ba Division TV n'ubundi twaje gusanga turi impanga turi abasangiye isoko niko dusangiye isoko uyu muntu rero nkuko muri kumwumva kuba abangamiwe no kuba abantu bibuka genocide yakorewe abatutsi ubu ngubu ngira ngo murumva ko ari ikintu kidatunguranye kuri we ntago ari ikintu cyaba ari igitangaza kuba Rashid nka Rashid w'umupawa wafunzwe igihe kingana gutyo umuntu wifata ibintu byinshi atangaza mumaze kubyumva maze kumva aho avuga ngo urumva ngo umuntu ngo akanziga ngo yataha ngira ngo mwumvise ukuntu yababajwe n'urupfu rw'abagosora wateguye apokalipsi wateguye imperuka y'abatutsi ibyo bintu mwarabyumvise yirirwa biririmba ngo yumvaga ngo bagosora ngo atakwiye gupfa ngo gufungwa kwe birababaje ngira ngo mumaze iminsi mwumva ukuntu ababajwe no gufunga kwa rusesa bagina wishe wateye inkunga abantu 9 bose bapfuye bishwe n'ibitero bya FRN yateye inkunga abenshi babaye baramugaye bamugara burundu ntacyo bimariye ubu ngubu kubera uriya mugabo wabateye inkunga ariko kuba atababajwe n'abantu bahuye n'aka gahinda ka genocide yakorewe abatutsi kuba atumva akababaro kuba tumva umubabaro w'abantu babuze ababo muri genocide yakorewe abatutsi ahubwo akumva kuba leta yarabashyiriyeho yarabahaye amahirwe y'inzibutsa aho bazajya babasurira aho bazajya babasubiza agaciro bambuwe ngira ngo ni nako kamaro kanini ko kwibuka bantu mudugurikiye mu byumve neza akamaro ko kwibuka nta kandi abantu bacu bishwe muri genocide yakorewe abatutsi bambu agaciro bishwe rw'agashinyaguro harabatewe ibisongo batwitswe ari bazima harabahambwa ari bazima harabakubiswe imihoro ngira ngo niba mwarasuye inzibutso muzi impinja muzi ababyeyi muzi abasaza muzi ntago ari ibintu byo kugira ngo abantu bumve umuntu nk'uyu nguyu
ahubwo umuntu yakwibaza ati umuntu nk'uyu abagikora iki muri societe nyuma y'imyaka 27 atarumva agaciro ko kwibuka atarumva impamvu dufite uyu muse yabataniye no idamange ufunze uvuga ngo imibiri ya yabatutsi ngo iracuruzwa mu nzibutso kuba tumva kwibuka ireme ryo kwibuka nta rindi nukongera n'uguha agaciro cyane cyane n'uguha agaciro abantu bapfuye bazira uko baremwe kandi bikaduha n'isomo kuko harimo no kwiga ko ibyabaye bitazasubira uyu muntu rero wumva ko tudakwiye kugira isomo dukura mu byabaye mu Rwanda hano tudakwiye kugira isomo dukura muri genocide yakorewe abatutsi kugira ngo tubonereho gufata wa mujyo wo kuvuga ngo ntibizasubire uyu muntu arimo arapfobya uyu muntu arimo arakomeretsa abarokotse genocide yakorewe abatutsi uyu muntu arimo arashinyagurira abishwe ntago ari umuntu wo kurebera ni umuntu wo kwamaganwa mudufashe tumwamagane buri muntu ku ruhembe ari kurasaniraho urwacu nuru turamwamaganye tumumurikiye amategeko gupfobya nta kundi ntago dukwiye gushyigikira abantu bapfobya genocide yakorewe abatutsi ngira ngo abamukurikiye Fulgence wabyumvise avuga ngo byavaho cyangwa se ngo bitanavaho ngo bikitwa ngo amateka mabi ngo genocide yakorewe abatutsi rwose nta nubwo ashaka no kwivuga ntajya yikoza ahubwo aravuga ngo yavuze ngo hashize imyaka 27 tubyibuka ngo tubyibuka ngo kandi ngo ntacyo byamaze niba ntacyo byakumariye Rashid harabo bifite icyo bimariye hari abantu byomoye hari abantu bajya gusura babo bakumva ko bakiri kumwe bakibuka indangagaciro zabo bakibuka umurage mwiza wabo bakasubira mu rugo bameze neza Rashid rero niba nta muntu ufite wo kwibuka Rashid niba udakeneye no kwibuka byihorere ariko kwibuka kwibuka ni nagaciro bifitiye agaciro gakomeye abarokotse genocide yakorewe abatutsi bifitiye agaciro n'isi muri rusange kuko kuba umuryango w'abibumbye warayemeje tariki 7 z'ukwa kane kwa buri mwaka ko ari umunsi wo kuzirikana genocide yakorewe abatutsi wowe Rashid uri igiki cyo kumva ko uko byavaho uri igiki ushingiye nyabukije akantu keza ubundi genocide yakorewe abatutsi nta nubwo ari abanyarwanda bemeje ko ari genocide yakorewe abatutsi n'urukiko rwa mpanabyaha rwe rwashyireho u Rwanda rwukurikirana nyine ibi byari byarabaye mu Rwanda genocide yakorewe abatutsi noneho mu rubanza rwa Mateo Ngirumpatse na Kayezu ndibaza na Joseph Nzirore wari vice president wa MND nibo bavuze batari kuko muga ngo ni genocide yakorewe abatutsi nk'ubwoko kandi mu Rwanda nta bwoko bwahabaga abanyamategeko bararusha baravuga bati mureke tubaye dushyire umupira hasi reka tubanze twiga iki kintu bamwe baraza bitwaza bavuga bati muradushinja genocide yakorewe ubwoko kandi mu Rwanda nta bwoko bwahabaga batirika tubanze dukore rero isesengura ryemeje ryemewe abaga batatutsi bari ubwoko kuko mu mwaka w'1932 abakoloni b'ababiligi babahaye indangamuntu umututsi akabyara umututsi umuhutu akabyara umuhutu umutwa akabyara umutwa bibi kintu kiramba kizwi rero genocide yakorewe abatutsi nta yakorewe abatutsi nyine erega nta hantu banabihungira ahantu bazabihongera genocide mu izina ryayo ni genocide no mu gisobanuro muri etimoloji yari yazina ni icyo kintu nyine cyo kugira abantu batagetinga gutagetinga ubwoko runaka gutagetinga abantu kiciro runaka ukabidentifya umuntu akabamenya ukamenya icyo uzajya ushingiraho ukabaha izo ndangamuntu kugira ngo uzamenye ko uzabafata ukanakora n'imyitozo ukaba dezimanize ukabahindura ikindi kintu abatutsi bahinduwe inzoka ngira ngo murabizi iyo twinjiye noneho murabizi ko mu muco bakunzi ba Intsinzi TV na The Future cyane rwose murabizi mu muco wacu ubundi hari za kirazira ari naho iyo mpamvu iyo duhuza iyi genocide yakorewe abatutsi n'umuco twerekana ukuntu aba bantu bisha abatutsi mu Rwanda barenze no kuri za kirazira barenze no kuri kirazira
niyo mpamvu dukeneye bakamaramahano kandi kamaramahano twatangiye kuyibona yo kugarura umuco yo kugarura itorero yo kurwanya ikibi burya kirazira no kwica inzoka burya yo mu nzu muri za kirazira kikanazira no kwica inzoka yo iri mu nzira yigendera kuko nta mugenzi wica undi ubundi ariko umututsi baramufashe bamwisha inzoka nyuma yo kumwita inzoka noneho bamusanga n'ahantu yihishe no mu mwobo yihishemo bamusanga n'ahantu aho bamusanga mu mazu babasanga mu bihuru babasanga mu nzira na hehe hose kuri za bariyeri barabatega barabica ngira ngo murabyumva ko niza barenze no kuri kirazira bica abantu ibi bintu rero kuba umuntu abirengaho nka Rashid njye mbona yita ngo ni umuntu nguze amateka cyane ariko nta kintu anazi n'umuswa rwose munyemerere mwite gutyo kuko nta muntu ushobora kurenga kuri ayo mateka kurenga kuri miliyoni y'abatutsi yishwe abanavuga ngo hari n'abahutu bishwe nta ubihakana kandi abo bahutu bishwe bakicwa kubera ko bitandukanyije n'ibitekerezo bibi by'abantu by'izo ntagondwa zishaka kwica abantu abo bantu abo bantu nabo baribukwa kandi nta n'itegeko ndabona muri uru Rwanda ribuza umuhutu kwibuka umuntu we nta n'undi muntu ujya ubuza umuntu kwibuka umuntu we ayo mategeko ntayabaho hano muri iki gihugu nta hantu ndabona babujije abantu kwibuka abantu babo ubundi uzahana bayashyize igikwasi n'ipfundo bavuga ngo bategure tente batangaze itariki byo kwibuka jenoside yakorewe abahutu kuri we nicyo bisobanuye nyamara nta jenoside yakorewe abahutu yabayeho kandi ngira ngo aranabizere gusibye kwirengagiza ariko reka ngo baze ikibazo roje ubundi umuntu nkuri uzi ubwenge byite ko azi ubwenge ntabwo arasara ntabwo yidentifiye nk'umuntu wasaze wirengagiza ukura kuzi arwanywa ate ngira ngo kumurwanya nta kundi no kugaragaza ukuri kuko cyane cyane nkatwe yaba twafungaga ntabwo twakamugumishije aho ari ariko wenda ku ruhembe rwacu no ku bushobozi bwacu dufite no kwerekana uburozi ari kubena mu banyarwanda no kwereka urubyiruko bajya kugira imana rubyiruko muri kubyiruka ntago mukwiye kubyirukira ku magambo nk'aya ngaya ntago mukwiye kubyirukira kwicengeza amatwara nk'iri ngiri ry'umuntu nka Rashid ucyumva ko nyuma y'imyaka 27 n'imikeya nta muntu buriya nta muntu ushobora kuvuga kuri jenoside yakorewe abayahudi ngo isi yose ntimwote ariko kuki bashobora kuza gutobanga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda tukarebera ntabwo icyo kintu gikwiye ku ruhembe rwacu turabirwanya tukerekana ko ari amahano tukerekana ko bidakwiye ko umuntu yapfobya jenoside yakorewe abatutsi tukerekana ko abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi ntago babihisemo ngo bicwe barishwe barababajwe ntago bakwiye guteshwa agaciro n'uyu nari ngiye kuvuga umugenga ntago bakwiye guteshwa agaciro n'umuntu nk'uyu nguyu utazi ibintu biva niyo bigana niyo mpamvu rero mba ngira ngo kuri uruhembe rwacu furujanse twereke abanyarwanda tumurikire abantu ko abantu nk'aba ngaba badakwiye muri sosiyete tumugire urutoki ribu nyakugira imana ribu rwose mu kazi keza udahwema gukora uturebere no ku bantu nk'aba ngaba kuko iki ni icyasha mu mwuga witwa ngo itangazamakuru bari kubeshya ko bakora ngira ngo bariyitirira itangazamakuru kandi itangazamakuru ntago rikora gutya ntago bakwiye no kurisebya ni icyasha mukwiye kudufasha gukura mu mwuga w'itangazamakuru ubushize twahoze tuvuga kucyo umuntu wese yakibaza kigiye gukurikira ku magambo mabi n'imyitwarire mibi no gupfobya no guhakana ibyo idamange yari yakoze uravuga uti rero namutura amategeko kandi amategeko ashyira umuntu mu gatebo ke amategeko yubahirizwe kuri Rashid yewe ngira ngo ribu buriya mu nshingano zayo habamo no gukumira yarakumiriye yarakomakomye yaramuganirije ngira ngo abonye ko gutaha yasohotse yaniyemeye ngo
sinzi byavugaga ngo igihugu kiritsamuye ariko nubwo cyakwitsamura Rashid nago cyakwitsamura kabiri amategeko gupfobya genocide ni icyaha gihanirwa n'amategeko kandi hari na mu magambo ye avamo yaniyemereye ko mu byo bamweretse ngo yabonye ko hari ibintu ngo bishobora kugongana n'amategeko yari yabivuze ariko ni yari intumva umuntu wari intumva rero ndumva amategeko rwose itegeko rirahari rihana ipfobya no guhakana genocide ku mugaragaro ndumva rikwiye gukurikizwa kuko n'icyo amategeko abereyeho genocide yakorewe abatutsi yakozwe ku mugaragaro abatutsi baricwa bicwa nabi bicwa urwagashinyaguro hanyuma tugira amahirwe leta y'ubumwe leta y'abanyarwanda igena umunsi wo kwibuka no kubazirikana kandi kubibuka kwibuka genocide yakorewe abatutsi bikaba umwanya wo kugira ngo twigire kuri ayo mateka twamagane ikibi twamagane uhembere inzangano amacakubiri tuhigire twe kuzongera kuba igihugu cyacu cyahura n'ikibi ndetse kibi cyane nk'uko Rwanda rwavuze abana barwo bishwe n'abandi bana barwo tukumira kwibuka no kugira ngo twigire ku mateka ntihazagire icyongera kuba kibi ntihazagire ikibi icyongera kuba mu Rwanda ndetse n'ahandi rero kwibuka si ukuzura kaboze ntabwo ari ugucyurira umuntu ntabwo ari ugucyurira abafite ababo bakoze genocide ntaho bihuriye ahubwo ni ukugira ngo byibuze twubake ejo hazaza n'abato babyiruka ntihazagire uhuze ngo abatsindagire imikibi nuko nukuri Roger turagushimiye cyane mu cyerekezo ejo hazaza the future tv turabimera kandi mutwaze gitware gushaka no gushobora umuvandimwe Makenera avuze ati urugamba ruri gukoreshwa kuri internet twize neza tuzarutsinda nukuri twize neza tuzarutsinda kandi naba barashidi n'ibyegera byabo n'abambari babo bose amahirwe nuko tubazi turabazi bacyuma turabazi nibyo barimo kandi hari n'ikintu kiza ngira ngo wabonye ko n'inararibonye zahagurutse fu n'inararibonye zarahagurutse ziraza ziti reka dutere ingabo mu bitugu aba bana bari kuri uru rugamba tubafashe noneho kwerekana ukuri kw'ibyabaye muri uru Rwanda kugira ngo twubaka u Rwanda ruzira ibyo bintu bibi nta kabuza ntago intambara y'amasasu yari ikomeye ntago ya internet izadutsinda rwose nta n'ubwenge bwose tuzi n'ubwenge bwose burahanga ariko buragende ba mateka y'u Rwanda gusa mvumburamo ikintu kimwe ariko gishobora gukira ubu mwitangazamakuru ubutumwa buzima buzima dukora duha abantu ni nkivuga butumwa kubemera Imana turabavuga butumwa twarura abantu benshi Rashid dutwara abantu kandi nta nubwo yabadutwara n'ose wabwira umuntu ngo ngwine tujyane kwica abantu azi kuntu koko kwica iki bintu kiramba nago kiramba buri ari kwibyinana mu ntabira hantu mu byukuri nuwa mukurikira ntago yamurenza metere ebyiri rero ni mu mwange pe ni mu mwange ni muze ku mana niba eh ikindi kintu aba bantu bamaze iminsi wenda twasorezaho foro ikindi kintu aba bantu bamaze iminsi bishingikiriza ngo ni ngo nuburenganzira ngo bafite uburenganzira ngo itegeko nshinga ribaho uburenganzira bwo kuvuga ariko kuvuga ukavuga n'ibitavugwa kuvuga ukavuga ibibangamira cyangwa se ibyibasira umudendezo n'ituze rya rubanda ibyo bintu ntago biri bwitegeko mwitwa ko mwishingikirije mwebwe barashidi nabo bambari banyu bose iryo tegeko ntago ribemerera kuvuga ibitavugwa kubera ko rizabagonga ikindi mwishingikirije ngo nibadukoraho ngo human rights ngo izasakuza ngo bizavuze induru ndabibutsa aha mu 1994 miliyoni isaga y'abatutsi yicwaga icyo gihe human rights yari iri hehe bapfa human rights yari iri ntago yarebaga se none se abo bantu bicwaga hano mu Rwanda si abantu
none se human right muvuga mwitwaza ngo izabavugira murimo gukora amahano murimo mwanduza igihugu murimo mudutobera murimo murimo mukomeretsa abantu barokotse genocide mwibaza ko human right zasakuza iyo abantu batagira inkotanyi iyo abantu batagira inkotanyi ngo zize zikura abantu mukaga ubu muvuga iki nabonye video y'intera hamwe babajeje batese abantu mwishe mwajyaga kubica mutumwe nande mubica kugira ngo bibamarire iki ati ni bahabyara imana president batubwiraga ko tugomba kwica hanyuma inkotanyi zazaza zigasanga nta bantu bafite bajya no matora bagatsindwa bakabura batora mwari mufite amarisi aho handitse abantu mwagombaga kwica ngo cyangwa ngo mwabimenyaga muti yabo mugomba kwica ndese uko kugira ngo tumenye abo tugomba kwica cyaterwaga na karere tugiye gukora mu bibaba bafite umugabo w'ingabo ubwo akaba ari gushyira kuri raporo abagomba gupfa ubu ngubu muratekereza iki ku cyo mwakoze nyine muri iyi minsi natekereza ko nyine twakoze nabi ko twarashutswe twebwe tutari tubigerwaho kuko leta iriho ubwo abagatabazi ndetse na Habyarimana n'abandi bari bafite intene bose ubwo bari bafite ko nkimuramuka muri FPR nkimuramuka igeze mu Rwanda itazabona amajwi kuko ibyo byose ibyo byitso byayikoreraga byarashizemo noneho bagatorwa ubwo ukuntu ubutegetsi bakagira ngo utegeke umusaga mu kubutegeka nagusaba rero barwanashyaka interahamwe bagenzi banjye nari gusaba umunyamabanga mukuru kwe kuzigira kugira ngo interahamwe ziyongere mu gihugu cyose ariko kubera ko nawe ari maso urumva ibintu nk'ibyo rero ntibiramba izo human right mwiratana inkotanyi zamaze hafi imyaka 30 mu buhunzi human right irebera ireba Habyarimana avuga ngo igikombe cyaruzuye iyo human right yari iri hehe abantu bamerewe nabi mu buhunzi iyi inkotanyi zitaza ku ruheme rw'umuheto ngo zibohore kino gihugu Human right yari iri hehe ziza kurwana zikiza abantu bapfaga mwarangiza ngo human right ngo human right iyo human right ko ejo bundi muri Amerika umwirabura witwa George Floyd ntago bamukandagiye ku ijosi kugeza apfuye iyo human right itareba muri Amerika kareba hane Kigali iyo ni human right imeze ite human right izasakuza ariko ntago muzica amategeko ntago muzahohotera Rwanda nanone ngo bikunde amategeko azabahana bibarenge ndumva ari ibyo urakoze cyane Imana iguhe umugisha umunsi mwiza urakoze cyane Florence ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubu maze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuru da reka mbabwire ntimufite internet nimusure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zici impuha